Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "K'imbwa mukunda amagufwa, naho twe tukayazira, naguhakane." Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufwa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufwa se kandi ni abanyashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufwa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera, birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja nicyo akora. Abana banjye ngaba, jya ubanderera. Nimiguka ubanzanire bonke. Ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinishe, woye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntihazagire igufwa uhekenya, utazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzabigenza neza uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo, iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yari yayisigiye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihigutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe, kirabwagaguza, gihaze igisubizayo, izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufwa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi ibigenza ityo. Hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa itangira gusonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure. Imbwa inzara yirembeje, ijya aho yajugunye ya magufwa, yegura igufwa rimwe, irarihekenya koco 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 koco. Igiye kurimara, akabaru karaturika ngo duuu, kikubita no mu jisho ry'icyana cy'ingwe. Imbwa nayo iza irikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryanobotsemo, kirasambagurika. Niyurushya ibaza, igica umutwe, irawuzika, igihimba irakinovura, yicariraho. Ingwe ihigutse ihamagara abana ngo bonke. Imbwa izana icyana kimwe, kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere. Ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga, imbwa irasonza, maze iribwira iti: "Igufwa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi. Noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarijata, iriruka, ijya hirya y'umusozi, iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo duuu, imenya ko ari ikibaru cy'igufwa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yiruka kubura hasi no hejuru. Igeze aho ikibwana kiri, isanga kirasamba, igica umutwe, irawutabika, agahimba irakamira, maze yicarira hasi. Ingwe iza guhiguka, ihamagaza abana ngo bonke. Imbwa izana icyana gisigaye, kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura, kironka, gisubizayo. Iragikanda, kiraruka, irongera ikigarura bwa gatatu, kirongera kironka, gisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe ijya guhiga. Imbwa ibonye amagufwa arabagirana ku zuba, iribwira iti: "Icyica abana bayo ni uko nyahekenyera hafi. Ndenze imisozi ibiri nayahekenya, ntihagire icyo bitwara." Ibatura igufwa, igenda yiruka, irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga, ingizamo ikinwa, irahekenya, irahekenya. Igiye kurangiza yumva akabaru karatarutse, kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo, kibuno amaguru, kibuno amaguru, kibuno amaguru, ngo igere ku ndiri, isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Ngo bite se kandi ko icyo ari cyo gisigaye? Ingwe niza ndayicikane." Imbwa iragihuhura, irakirya, itahura n'uduhanga yatabye twose, iraduhekenya. Irangije ifashamo, yiruka igana mu bantu. Ingwe ihigutse ihamagara imbwa ngo iyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri, isanga harayihamagara. Iti: "Imbwa yampekuye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye, irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere, yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amaguru, yitura mu rugo. Isanga umupfumu yicaye imbere y'umuryango afite impinga. Iti: "Nyabuna wa mugabo wimisha, ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu, irabuka umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru. Ibwira umupfumu iti: "Jugunya muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo, arangije igarukira mu irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu: "Ntiwamenyeraho imbwa nari nkurikiye yerekeye ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza nakibonye, ndagurira menye uko nzayica." Umupfumu yegura imbehe ye n'inzuzi, arayikabukira ati: "Urayishe ntibihagaze, urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda he?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka, urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe ati: "Ariko mutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Ni inzuzi mbwira." Ingwe irikura, iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka, bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi biyanga mu nda, ibwira umupfumu ngo ayirekure mu mutiba ibe itora akuka ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta mati wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga iri rembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura, ituma izuru hanze, agatima kararehareha. Ihagarara mu muryango, ireba hanze, yumva irashishwe, isubira mu nzu. Umutima uyanga mu nda, iratirimuka, igera mu rugo, iramoka iti: "Ningwe, ningwe, ningwe y'ingore yongera umuhoro wanjye." Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi, ntiyakoma. Imbwa agatima karanga, irarehareha, iraturumbuka, igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa. Isubira mu nzu ivuga kwa kundi iti: "Ningwe, ningwe, ningwe y'ingore yongera umuhoro wanjye." Ihubukamo, iragenda, igera mu ibagiro, yinukiriza amayezi, ibonye havuye amahoro iti: "Nta cyago gihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahuna aho babagiye. Ingwe iritunatuna, yisimbukira ku gakanu, irayica. Sinjye wahera, hahera mutima muke wo mu rutiba.